Buri munsi yahaga umugati umusaza usabiriza, ariko ntiyigeraga amushimira na rimwe. Iherezo ry'iyi nkuru ni ryiza. Muraho, iyi ni inkuru ya Natali. Natali yari afite iduka rigurisha imigati aho yari atuye. Yahoraga ategura umugati umwe cyangwa ibiri yo guha abasabirizi banyuragaho. Buri munsi hari umusaza usabiriza wazaga akamuha umugati, aho kuvuga ngo urakoze, akamubwira ati: ibyo ukora bigumana nawe, ibyiza ukora bikakugarukira. Ibi byakomeje iminsi myinshi. Buri munsi uwo musaza yafataga umugati akavuga ati: ibyo ukora bigumana nawe, ibyiza ukora bikakugarukira. Natali yarakajwe n'amagambo amwe ahora abwirwa buri munsi. Aho gushimirwa, umusaza ntabwo yigeze agaragaza ijambo rimwe ryo gushimira. Byibuze murakoze, Natali aribaza ati: buri munsi umusaza avuga aya magambo aba ashaka kuvuga iki? Umunsi umwe umugore amaze kurambirwa aya magambo yabwirwaga, aribwira ati: ngomba kwikiza umusabizo udashima. Arangije ashyira uburozi mu mugati yari yateguye guha wa musaza kugira ngo aze kubumuha umuhitane. Abonye umusaza aje agana ku iduka rye nk'uko bisanzwe, yumva umutima uramuriye. Aribaza ati: ngo gukora ibiki? Ahita ajugunya umugati mu muriro, maze amuha umugati usanzwe. Nk'ibisanzwe, umusaza yaraje gufata umugati, maze aramubwira ati: ikibi ukora kigumana nawe, ibyiza ukora bikakugarukira. Natali arongera ararakara. Aribwira mu mutima ati: urongeye nanone? Iyo uriya mugati uroze kumuha. Kuri uwo mugoroba, Natali ari mu rugo yumvise ukomanga ku rugi. Akinguye, abona n'umuhungu we. Umuhungu we yari amaze igihe yaramubuze ataba mu rugo. Yari yarananutse kandi ubona ananiwe. Imyenda yaramucikiyeho kandi isa nabi. Umuhungu we ati: mama, amaherezo ndagarutse mu rugo. Ngeze mu birometero bibiri uvuye hano, nagize intege nke nyitura mu muhanda kuko nari nshonje cyane ku buryo ntashoboraga gukomeza. Ariko Imana yantabaye. Uyu munsi umusaza usabiriza arokoye ubuzima bwanjye. Yampaye umugati ngo ndye, ati: ibi ni byo biryo byanjye by'umunsi, ariko birye kuko ni wowe ubikeneye kundusha. Hanyuma aragenda avuga ngo: ibi ukora bigumana nawe, ibyiza ukora bikakugarukira. Nyuma yo kumva umuhungu we, mu maso ha Natali harahindutse, atangira gutitira. Yamenye ko ari wa musaza yatekereje ku mugati yari yashyize mu burozi muri icyo gitondo. Atekereza ko iyo aza kuba wa musaza, umuhungu we wari kurya uwo mugati. Ntiyari kuzongera kubona umuhungu we. Uwo munsi ubwo yamenye agaciro nyako k'amagambo wa musaza avuga ngo: ibyo ukora bigumana nawe, ibyo uzi ukora bikakugarukira.